Tugiye kubagezaho ni iy'abasore basigaye bagumirwa kubera kubura inkwano. Mutege amatwi mwiyumvire. Uza ababyeyi hano mwigiza shwi, umukobwa wanjye ntabwo bamutwara batamukoye. Ikimuzi gihari, barongorwa ku manywa na nijoro, babana n'aba basore mu nzu batarabahaye n'amazi yo kunywa. Kuki? Warangiza ukanga nibura ko apfa no kukuzanira ijerekani y'amazi ya WASAC, kuko ariyo yari afite, ngo ukeneye za miliyaridi na miliyaridi. Ubundi abakobwa banyu mu mabuye y'agaciro ni ayahe? Bafite irihe zina ku buryo mubagenera ibiciro? Have have. Ngo yarize, hanyuma umuhungu umurongoye we ariba, ntabwo impano ari Impano ari ikiguzi. Ni iki? Ni ishimwe. Ishimwe se? Wari wumva umuntu uburana akadoko ari nto cyangwa ari nini? Abahungu bacu bananiwe gushaka. Bananiwe gushaka cyangwa bananiwe kubona inkwano? Uko ingana kose, hari uwajyanye barayanga. Cyo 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 bahu, nimwandike hano, muzi agasuzuguro babasuzuguye. Umukobwa akageraho avuga ati: "We byihorere, ubwo bakamejeje ntabwo bazabakira iwacu." Muri mukuru wanjye make bamukoreye zari miliyoni 5, kandi we yitwaga ko ameze gutya, bamugayege banshyize hejuru. Niba wari ufite imwe, kanguhe izindi ndwi, nitwa umunani. Uburere bwabaye igishoro. Nicyo bivuga, kuko baravuga ngo Hanyuma umukobwa wanjye yarize, ngo yarezwe neza, hanyuma umuhungu wanjye se we? Akantu gisanga yari ari kuri buruse ya leta. Ntacyo watanze, warangiza ugatangira kwishyuza ko yize abo utarishyura na buruse ya leta. Hanyuma se iyo barimo kugabana ibyo basezeranye batandukanye, ya nkwano muyishyiramo kiri mu by'umusore yashoye ngo ubwo buzima bubeho? Ese inkwano itangwa mbere yo gusezerana? Si umutungo? Ako wabayeho mbere yo gusezerana. None wowe iyo uje ugasanga inzu nubatse tutari abana se, dusezeranye, ivangamutungo ntibirimo. Abadukurikiye, nimutubwire abasore mwananiwe kurongora kubera inkwano. Kurongora rega ntabwo ari nko kubyuka ngo ujye mu misa uvuge uti: "Kanjye kuri kiliziya inyegereye aho kugira ngo nkererwe." None se kurongora ufata uri hafi? Wakunze. None niba uwo yakunze iwabo hariyo ibyo biguzi, aguma avuga ati: "Ahari ka nkomeze nkore cyane nzabigeraho." Uzi umuntu gukora arimo gushaka amafaranga yo kuzajya kwishyura umugore akunda, aho kugira ngo akore cyane ashaka kubaka ibizabatunga n'uwo akunda? Ababyeyi nibo bari kwica ishingiro ry'umuryango mu bana babo. Ababyeyi imitima yabo ntigiterera ku bana babo n'urukundo rwo kurema urugo rw'abana, iraterera mu byo abagiye gushaka bafite. Barahumeka nabi, ni nk'ifi burya ngo ihumekera. Basore, Ashishikariza reka mbereke, umukobwa nujya iwe bakaguha détails y'ibiciro ugomba kumugura, uzajye online ubaze niba Dubayi hari icyo bagurisha, bakikoherereza. Bakubenge bahita Ushaka icyo bamukwima. ugura. Bahita bamukwima. Mu bunenge abakobwa bafite, nibatabasha kurwana ishyaka ryo kubana nabo bashobora kubana nabo, nimubareke, mushaka bemera kubana nabo. Ayiwe, ubu inkwano zacu ntibagiye kuzidusubiza, turicana.